Dore ko tujya twumvikana nk'abana b'abagabo. Aya mafaranga ni muramuka mutatumye nyata. Amafaranga se uri kubigura? Mwiza nkawe ni gute iyo yababa we gende gugoma? Byuka ejo bundi wowe uri kuvuga ngo baye guguma wowe. Okay, noneho. Muraho neza. Komera cyane. Mukomere cyane, sister, biracamo se? Aha nahese ko mbona uri kugenda kibuno mamaguru? Namfasha se ukanyereka ahantu gare iri, ko ntaho nzi? Akibaza ni ukuri kw'Imana, umukobwa nkawe ni gute uyoba? Umukobwa mwiza ngiye gugoma hapo ndakuyoba. Oya, we warangije. Ako umukobwa mwiza nkawe ni gute uyoba? Yababa we gende gugoma hapo ndakuyobora sero muri gare ruguru. We mubeshye, we mubeshye. Akimbwa nkizi uhora. Aka kanya ugiye ku iduka ejo bundi wowe uri kuvuga ngo baye guguma wowe. Gare ni hariya. Se uri mu bikipe ki? None- Kuba twari turi kumwe bivuze Meruka gare iri hirya. Aya kuba twari turi kumwe bivuze yuko ute ubu ngo gwa sister wenda kuyobora. Si muri gare hano ruguru? Njye uhazi. Do. Muragira ngo Nakira nkahageza, muragira ngo hano. muyobye umukobwa w'abandi. Oya, reka nkwereke muri gare meruka ari mu burengerazuba, ariko hano turi mu burasirazuba. Mumurangire bana, mumurangire ibya guguma po, wowe wabaye guguma. Nta byabaye byari ahubwo se si meruka ari umukarani yari ahepfo yagize muri gare rya Yirwa kiyora ibishingwe. Aha. Ariko ngo yabaye ngo guguma pura. Pura reka mbere mbabwire sister, ni iminota 2 ngera tamakugeza tuzamuke. Waba umuyobeje. Ubwo iki ndakuyobye sorry. N'umuyobye ntabwo biri bukunde. Nimujyane. Tugende. Sha, turagenda. Ntabwo yamuyobye nde? Oya, Ntabwo tugende. yamuyobye. Tugende. Ubu nzatereta ibi ngibi. Yesu kandi mumujyane. Ntabwo byakunda mwana, reka. Urazi n'ibindi. Mwana kandi. Urazi mwiyobye uno mukobwa, turanyura ibumoso. Hajya. Reka, ni iburyo. Ni ibumoso, ni ibumoso. Ari iburyo. Umva. Genda. Ni muyobya. Umva se nyine bati twumvikane. Umusista mwiza gutya. Twumvikane nyine sister, ninda. Sister, ngwino nkwijyanire. Ninda. Ngwino nkwijyanire, ni hariya ruguru. Ndagukubita imbwa y'urushyi, ndagutambika mu muhanda w'urushyi wowe. Mwana wowe. Twigendere rate, ni hariya ruguru. Mwimuyobya mani, mwebwe mushaka kuyobya abantu ngo bigende gutya. Kano gakobwa nako rero nako kazi. Agakobwa ni nyoko, agakobwa. Twigendere rata, ni hariya. Sister, ninde Tujye kuvuga ngo kunyura. njya gukoma hapo ubundi wowe? Utangira kumwita agakobwa. Mapu wa hehe se? Mwana, ntabwo byakunda. Wirirwa ukundura uvidura wese ngo wabaye agasore katirarire. Yageze mu mujyi ryari? Dore ibyo bigofero. Muri gare ugiye. Gabanya umunwa sha, ujye ngo ujya ku ruhande. Ibyo. Gende. Ubundi. He, mundekure. Ubundi murahazi koko cyane aho muzi? Turahazi, ni hariya twahageze muri gare ngahariya. Tugende, genda hazi jewe, genda ikomisiyoneri jewe, tugende. Nama ntabwo wamujyana uko nguko, ntabwo byakunda. Mwebwe muri Bavanye abakecuru. dore mu nzira. Aya mafaranga ya komisiyo Eh, ni mushuka abantu. ayabariye tujya turya. Umva musore. Ehe. Turangiye muri gare. Gare. Gare niyo mushaka se? Eh. Dore gare ni hano ruguru ho gatoya, murata muzamuka hano Okay. ruguru. Ngaho komeza ingendo zawe. Genda. Mugira mugezayo mwana mbe. Mwana dore ko tujya twumvikana nk'abana b'abagabo. Aya mafaranga ni muramuka mutatumye nyata. Amafaranga se uri Aho kubigura? ni Njye nanjye abariye. Ndakuwe kuri buhembwe wowe. Dore ngaha. Gusa muri gare rero. Twahageze, twahageze. Duha ya komisiyo. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Kunjyana nubwo twazengurukiye. Oya, ntabwo wazengurukiye ubu, icara ahubwo. Ni Uri kujya he? wumva. Icara. Ibyo. Nese ubu iyi ni imodoka? Eh baba we. Iyi ni imodoka. Iyi ni matabaro. Muretse. Wesha. Icyo mushinzwe si ukuzana umuntu se? Iyi modoka yavuye mu Buhinde mwana. Mu Buhinde. Ifite na moteri. Ko Icara mana, tugende, ntabwo icara izi tugende. modoka. Izi zigezweho. Sinabikubwiraga, aha niho muri gare, ni gare koko. Ni ubwa mbere nzibonye izi Ntabwo modoka. iserere se? Ntabwo iyi modoka nayigenda. Uko uvuza ndekwe ubwo iryo. Reka tuyite moto ntare, urishyura 10. Imodoka Urishyura 10 ndagenda byonyine. nyagirwa, ntabwo nayigendamo. Uno muntu uzana umukiriya. Ndamuha igikapu. Ntabwo ari Ndamuha ngombwa ngo umuce igikapu. amafaranga. Ndamuha igikapu yitwikire mu mutwe. Aragendera ubuntu. Aragendera ubuntu. Aragendera ubuntu. Kurikira ndebe. Okay, n'ubundi icara tugende, icara tugende sha. Ibintu by'ibishoferi bari bihehe. Ubundi umuntu ufite iby'inyuma n'ubundi urabukora. Ntabwo. Imana ibirimo.